Iyo ubundi uza kumva ibyo nakubwiraga ari kibazo tuba duhuye nacyo. Ugize ngo iki? Ibibazo twahuye nabyo se ni ibi? Tora uvuge ureke guca hirya di. Nyine ndatwite. Rekarikarikaye. Mbega umukobwa w'umupfapfa. Ibyo nibyo wavugaga se ngo ninjye wabiteye? Nagufashe ku ngufu se? Ariko mutaba. Nuko umbwiye koko? None uragira ngo nkubwire iki se? Ko nta masezerano twagiranye ngo mbe narayarenzeho. Uranshinja iki kindi? Ndakubwira ko wanteye inda none urimo kubishyengamo. Aho waretse ngo dushakire hamwe umuti w'ibibazo wo urashyenga gusa. Umva muko. Iyo mitwe ushaka undi ujya kuyitekaho. Urumva? Njyewe mutabazi icyo ndumva atari ikibazo kindeba. None uyu mwana nkwite si uwawe? Umva nkubwire wandayeho. Ngo ndi indaya mutaba? Niba ari n'umutego wari wanteze ni wowe ushibukanye. Wafatiranye nasinze ngusha mu bishuko. None uraza undiraho. Nta mwana nkeneye. Siniteguye kuba umubyeyi. Nanjye ndacyakeneye kurerwa. Uranyumva? Byose ni wowe wabiteye. Ubwo rero irengera ingaruka zabyo. None se ko ndi umunyeshuri urumva uyu mwana nazamurira njyenyine nkabishobora? Ibyo wakabaye urabitekerejeho mbere yo kuza unyishinza kurya munsi. Urumva? Ubundi si ibyo wiga bikumariye iki niba utanabasha kumenya ko uri mu minsi y'uburumbuke ngo ubashe kwifata? Yewe injiji ziragwira ariko izitwa ko zize zo zitera n'umujinya. Unyite uko ushaka, umbwire amagambo yose ushaka, ariko icyo nshaka ni ukumbwira uburyo uyu mwana azabaho. Ariko urashaka ko ngusubiza iki? Nta gahunda mfite yo kurongora, kandi niyo naba nayifite sinakwikorereza indaya nkawe. Uwo mwana uri kundataho rero uzashake uko umugenza. Wamurera, wamugurisha, wamujugunya, ibyo ni ibyawe. Ahubwo uzi n'ibindi? Niba ari ibyo byari bikuzanya hano, haguruka ugira vuba, haguruka umvira ahangaha. Nta mwana nshaka ndetse nta n'inda naguteye. Ariko mutaba, ni wowe umbwira icyo? Ni wowe umbwira icyo mutaba? Ni wowe mutabazi, mutabazi, mutabazi bike. Umvira hano, genda, mvimbere. Genda. Wajyunganiriza koko. Kera tukirambagizanya rero buriya ndabona kugira amagambo make nkagira ngo ni amasoni y'abakobwa. Hano ugiye kurinda usaza kuko ariko bikimeze. Yewe mba numva nta byinshi byo kuvuga mfite da. Duhera se iki? Uzi ukuntu nkiri umwana basaza banjye babimpuraga, wasangaga bashaka ko nirukankana nabo kandi njye nta mbaraga nifitiye. Bakanuka ngo mpora njunjamye, bakanyita kidahigima. Sinjye warose mbava iruhande, nari narabagoriweho. Yewe kidahigima rwose. Hari barakubona izina rigukwiriye. Ariko rero nanone burya umukobwa usaragurika cyane usanga ateye inkeke. Iyo umutunzi uba wumva uhorana impungenge. Si nk'umusore uzahabira kuri uriya musazi wacu ngo nihogoza. Cya azarwara umutima pe. Uzi ko avuga mu iradiyo irimo amabuye mashya? Kwagira ngo ni ifaranga ryikubise ku isima rwose. Mamuda. Nawe uransetsa rwose. Ndakubeshya se. Uti ni nka radiyo. Nka radiyo neza neza. Ariko maze iminsi mbona yitonze rero, ubanza ari gukura ahindura imico. Ubwitonze. Nta bwitonze bwayihogoza mbonyaho. Ariko ye. Uwasanga atabuzaho amaze iminsi ajya kuryama, bakaba baramuteye indi nda. Tegereza gaturebe. Buriya ari mu mibare yo kuyikuramo kandi uzabumbwire. Iyo uvuze utyo mba numva ari nk'igisongo kintu kuri ku mutima. None se ndakubeshya? Wabona ihogoza yitwara nabi kuri abakeka ko ari twe tutamwitaho. Bavuga ibyo bashaka. Ntabwo tuba tutagize. Ukuntu nabyirutse nitwara arika ngo ntazakoze mama isoni. Sinatekerezaga ko njyewe nabyara igihararumbo nk'ihogoza. None. Imana itanga ishaka pe. Wabimenye nyine. Imana itanga ishaka nyine. Cye. Umva. Ntacyo tuba tutakoze. Nta n'icyo aba yabuze wenda ngo tuvuge ko ari urugo n'abamushukisha ibintu tuduhenda abana kubera ubukene. Ni uburara bwamwokamye gusa niko yabaye. Ca. Ariko ibigo ngororamuco bajya bavuga ntabwo ujya byakira abana b'abakobwa ra. Gusa urashaka ko twamujyanayo. Wenda ko yazavayo yarabaye umuntu muzima. Simbizi pe. Ariko se niyo byabakira twamuvana mu ishuri. Yaba nubwo yarivamo.
ariko rero wenda twategereza karangiza ariko subundi wowe yahuguza rwose ubundi ubona zarangiza koko rewe umva ari wiga amaze kwiga muko bingana bimwe biramwirukana ibindi abyivanamo kubera gutwita yewe ibyo yahuguza no umugani pe nzabanduraho bizaherera reka dutegereze turebe ahari namarasa ashyushye y'ubwangavu niyigira hejuru azacisha make ariko se musaza wazaba yamukundiyera ukuntu Kalisa arakazwa n'imyitwarire mibi yamushikiwe ugira ngo uretse gukomakoma nawe yaramumugaje ewe ntabwo washeze ko yakuragamo inda akamererwa nabi ntabwo ivuga ko yanze ko tumujyana kwa muganga akavuga ngo nidushaka tumureke apfe aho guhora mubona akora mabi yajya areba igituro cye akagishyiraho indabyo erega yaba byamurenze uriya nawe rwose amahane sinzi aho azagarukira niyibaza n'uwayakomoraho bikanyobera icyo nzi cyo ni uko atari njye none se ni njyewe reka ibyo tubyihorere ariko buriya nawe nuko akifitemo amashagaga ya gisore wenda bizagabanuka aha ahubwo kanaku karame umugabo mwiza maze iminsi ntekereza buriya wamushakira uburyo yiga amategeko y'umuhanda akanashaka uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga ntibyo azamufasha gusunika iminsi ko ndiba muri iki gihe kwihangira imirimo aribyo bigezweho uziko icyo gitekerezo ari inyamibwa mugabo wanjye ega abanyeshuri barangiza kwiga buri mwaka bagenda barushaho kwiyongera bose kandi ariko bakeneye akazi nyamara imirimo yo ntiyiyongere wava hehe ubwo rero ni ukwishakishiriza ubundi buryo bwo kubaho tudategereje akazi ka leta ibyo nibyo rwose ariko ubundi kanaku ndakumva waretse nimugoroba tukaza gusura Matilda nibyo rwose reka ndebe uko ntunganya ibya hano ubundi tuze kunyaruka tumurebe oya nibyo rwose twamukubita urubandu da yego komana ihogo igihe nakomangiye ntiwanyumvaga nakumvaga nuko numvaga mfite ubute bwo kubyuka mperuka nabwiye mama ko nta muntu abwira ko ndi hano ubwo wakunyorejeho ngo bigende bite koko utiki none se nanjye ntushaka kumvugisha ese ubundi wabaye iki gituma udashaka kuvugisha abantu nacyo nuko numva nshaka kuba hano atuje gusa ahubwo nawe ugiye ndumva nshaka kuguma gyegire ubihogo ndakuzi neza ukunda gusaragurika kuba rero urusaku rukubangamira nuko ufite ikibazo ndetse kitoroshye mbwira ndi inshuti yawe n'ubundi hari byinshi byawe nzi kandi urabizi sinjyamena ibanga ibi nibikira niba se ntakikubona nk'inkoramutima yanjye urampatira kukubitsa ibanga kubera iki ubundi se aka kanya wibagije uburyo wanteje ababyeyi na musaza wanjye none urazo nyigiraho umwana mwiza nta n'isoni sha aho rwose ni ukumbabarira nawe iyo uza kuba njye nta kindi wari gukora none se nari kukurebera mbona ugiye gupfa nabonye umeze nabi cyane mpitamo kwiyambaza iwanyu kugira ngo bakujyane kwa muganga ikindi kandi bariya ni abantu bawe ba bugufi n'ubundi ntiwabahisha iteka amaherezo waba azashyira bakabimenya ntacyo nari kuba ni ukugira ubwoba nk'ubw'amababi ni uko kubona wihagazeho by'amafuti mu nzira umuziro ni ukukwereka amaraso uhita utitira umusatsi ukakuva ku mutwe mbese sinzi niba wahagarara nk'aho bari kubaga nk'inka ushaka uretse aho barimo kubaga inka no gufata umwana bamutera urushinge sinabishobora basi umunyabwoba mubi gusa none se nyine mbwira wabaye iki koko nizere ko utongeye nibyo mbona bituma ugira umushiha ukanigunga nibyo rero ntubaze ariko se wowe urabona udakabije ihogo niba kwifata byarakunaniye nibura wagiye wikingira ntuna atinya ko wakuramo ibirwara cyangwa se ujya ukoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro bigira inzira erega nanjye simba nabiteguye birantungura rwose ubwo se umuntu wakumva ngo ndi kuboneza urubyaro ntagire umugabo ubwo we yamfata ate koko none se ubona guhora utwaye inda utateguye warangiza ukanazikuramo ari byo byiza uzi ko utagira ubwoba shyana nko kuri iyi nshuro ndumva mfite ubwoba bwo kuyikuramo pe ubu se byongeye kumerera nabi nk'ubushize ndumva nkugira inama nk'inshuti uwo mwana mureka kure rwose rekeraho gukomeza kwikora mu nda ikibazo se nzamubyarira hehe na papa uri hariya sha ubwo rero gira ngo ntabizi kutwite arabizi ndetse niyo wansabye kuza kukuganiriza ndetse na mama wawe bose barabibonye ko wahindutse wibatinya rero begera ubabwire uko byifashe babe bashaka ibigoma hakiri kare oya sinabyarira hano amagambo y'aba banyacyaro sinayakira nzajya kuraho batanze amagambo se azagutwara iki baravuga we cyangwa ugira ngo bayavuga iminsi ingahe ko bageraho bagaceceka
uzajya kurese witabweho nande mama yawe ko yari kuzagushigishira gakoma se nujya kuruzirwaza ubivemo oya shakra sinshaka gutera mama gahinda n'umuruho reka nzagende nirwarize nzabyirengera ninge babyiteye ihogo nyumva pe kumva ntuzajye kwandavura kandi wanyu ntakihabuze impyisi y'iwanyu kurya ikurundarunda humura ntabwo ababyeyi wawe bazakwinuba uko byagenda kose uracyana umwana wabo nanjye ndacyari inshuti yawe ntuzajye kure rero turacyagukeneye ashkida rankunda sinoga singiye kwihamenya y'abasetsi ahubwo ngiye gushaka uburyo na vino indi itari yagaragara neza wenda nzagaruka umwana yarakuze Mutaba Karamel amakuru gise ko bibagiye mushiki wawe aha sinzi cyaguheranye mu cyaro rwose yewe araho watangije umushinga w'ubworozi se ko ari utuma umuntu atagira atarabukira yewe bisa nabyo ariko nge se ubworozi ahubwo ni ubucuruzi kandi nyine kuko ari bwo ngitangira binsaba kuba mbyibereyemo urumva kugira ngo umenye niba bigenda eh ndangaye gato nahita mpomba byiza rwose ubona se bigenda yewe mbona bigenda gake gake nyine Urya gucuruza mu cyaro si kimwe no mu mugi ariko ubundi yuzi no mu mugi Nabitekerejeho nabyo ariko nabikoze ngira ngo norohereza abaturanyi banje kujya babona ibikoresho by'ibanze bakenera mu buzima bwa buri munsi Hi kuko nta yindi butiki yari mu gace rutuyemo Icyakora uwabaze neza rwose kandi bizagenda neza pe bose niwe bazajya bagura kuko nta wundi muntu mwegeranye Ko bimeze Wabona none ugashyira ugashaka umugore urimo kurengerana Ewo yoratangiye kandi ndacyari muto yewe nzaba nshaka Imyaka mfite ze ni myinshi Eka mbanze nitonde niyubake. Aho kugeze mu gihe kiza cyo gushaka. Oya shawe. Ubukwe burahenda mbwishoye mu bigishoro cyose mfite cyashira. Nkisanga no mu madeni. Reka rero mbanze ndebe ko nagira aho ngira. Ibyo uvuze nibyo ariko nyine imese irimo kuvaho ntisubiraho. Aka n'umukobwa asura kugera ko yumva agacuro mu nda nibura. Cyangwa shawe ifite akabazo. Ariko we ntujye uhinduka. Njyewe nta kibazo mfite rwose ndi muzima. Ariko ibyo kubyara byose ndabitekereza. Ahubwo nyine urangibukije ni kuwe wowe na kamana bite ko ntacyo mwibwira ubuse nabwo muracyashaka ibyo kubareresha bizagwira ryareze kunumva rwose nyine yakana kanyita tonto oya shasi yo mpamvu ntabwo ari twe twanze kwitwa ababyeyi n'ubu turacyagerageza ntibirakunda ayiwe tata we ese burya nari ndimo kugushinyagurira ntabizi ihangane rwose sinari mbizi ariko rero niba ari uko bimeze mukwiye kwegera abaganga b'inzobere rwose bakabagira inama cyangwa bakabaha imiti mukareba ko byakemuka rwose abaganga sugera ngo ntitubasura buri gihe kandi igitangaje nuko buri gihe batubwira ko turi bazima twembi ko twese dushobora kubyara none suko ikibazo ni gihe koko urayoboka abavuzi bagihanga rero ndabona amaherezo ariko bizagenda niko byazagenda rwose umukecuru w'inshuti y'amabukwe bambwiye ko ari gakuru w'inzinzi Ngwiki ibyo se bibaho gakuru se mwamupfa iki nk'abantu bimpanga ku buryo yaguye mu kirabena ko kagene aha ugira ngo se yabikoze abigambiriye nyine ngo iyo muvutse muri impanga yego bikaba ngombwa ko mwashyingirwa mbere yundi niko bigenda nuko tutabimenye buriya ku munsi w'ubukwe bwa gakuru ngo sinagombaga kurara mu rugo iwacu ngo wagombaga kurara he ngo nanjye nagombaga gushaka ahandi ndara atari iwacu ariko abanyarwanda bagira imigenzo myinshi ye imwe igorana no kuyisobanukirwa none ubwo ni ukuvuga ko utazigera ubyara rero sha nta kizere mfite rwose oya gusa nzashaka umuvuzi wa gihanga ndebe ko hari icyo yamfasha ariko sinzi niba hari icyo bizatanga mana we yewe reka twizere ko bizakemuka nahabikira Maria n'umuhungu we Yesu Se wabyutse ejo wari wananiwe cyane nari nakuretse ngo rya muruhuke rwose usanze ari gukanguka ariko nubundi umunano nakurashira pe inzara yaza kugutsinda mu buriri da urihangana ubyuka ubanze ukore ku munwa hanyuma wongere uryame nta kibazo nibyo rwose mugore mwiza niwe nagira pe none nimwirwe munshyuriza n'amaso ndashaka gukaraba yakunje ndiye kaya mavunane yashira ubwo ndimo gucagurika mu mukora hose no mu mavi
imbeho urayikirase ko ndeba hamutse igitumbi ikora. Ntacyo bitwaye, sindi buhite nsubira mu buriri se, ko mfite umugore uzi kugura uburingiti bushyushye se, kugira ngo hari imbeho yankanga. Reka nayo ibyo nsize kuziko aho bigeze ndaje. Ehe nyarukurebe, ehe se, ubukene buri muri primesi y'ubwo ugiye ngo usiye ikibazo, amafaranga wapi yarabuze rwose. Se ko wivugisha? Usizeho amazi se? Eee. Nizere ko ugiye kumvugira agatsima. Ndumva ariko kamfasha guhangana n'iyi mbeho pe. Ndabizi rwose. Ikibazo ni uko ndi bukarye njyenyine. Iyo uhogoza abahangaha twari kwisangirira niwe wenyine umfasha gufana umutsima. Ihangane nyine. None se ko nta burya n'igifu cyanjye, uragira ngo bigende bite? Nubu hakonje noneho ni ukwigengesera bikomeye. Burya rwose igifu kizirana n'imbeho. Ni ukugifubika rero ushaka ibishyushye ushyiremo. Yewe, ese Kanaku? Karame. Nari maze kuvuga ihogoza. Ubundi ni amakuru ye? Ndamuvuze ndamwibuka ko adaherutse hano. None ibiruhuko yabyumviye hera? Reka sinakubeshya, ni amakuru ye nzi. Ubwo aheruka ino yagiye dushwanya. Mupfikize. Kuva ubwo nta nitaba telefone y'umuhamagaye. Uze kugerageza umuhamagari wenda arakwitaba. Nanjye ntajya nyitaba. None se wowe ngo mwapfuye iki kandi? Nyine. Namubwiye ko namenye ko atwite. Musaba kutazongera gukuramo inda. Ndetse mwingingira kwisubiraho akareka gukomeza kwiyandarika. Yahise arakara. Ambwira nabi ndetse ahita yikubita aragenda. Umva mbese. Kuva ubwo rero nta n'impumeko ye ndumva. Ugiye rwose ibya ihogoza byaranyobeye. Nibaza aho azagarukira bikansiga. Umva Kanaku. Rwose ngiye kubeshya n'ibibi. Ibya ihogoza sinkibitindaho. Se wowe ukunda kuvuga ngo Imana itanga ishaka? Nanjye rwose nkwibwire nti iraguha ntimugura. Ubu rero ibyo ni byo yashimye kuduha. Tugomba kunyurwa nabyo. Ahari wenda musaza we Kalisa azaduhuza amarira atwereke ibirora tuzanira umukazana. Imana nibishaka tuzamuboneraho nakuzukuru. Ewe nakumiro gusa. Eshyano mu gihugu. Wito. Ndakumva. Amazi yo gukaraba nayagejeje mu rwiyuhagiriro rero. Ngiye kuyitera ivu ubufungure. Ako ni uko mu. We, bigenze bite ku isi ugaruka? Ewe, uretse nicara nshyiremo mu mbone ko gutekerereza. Nta mahoro se ko ndeba wagira ngo wari ukwirukankana. None se ubundi urwo ruhinja bite? Ubundi se ugira ngo sinje niruka. Numvaga wagira ngo hari umuntu ndi inyuma nuko mfunyamo ngo atagira umwambaro uyu mwana. We, ntumbwire ko iby'umwana w'abandi rwose. Kubise ko twemeranyije ko tuzajya mu kigo kiriho abana b'imfubyi tugasaba uruhinja tukaza tukarurira mu gihe Imana itarashima kuduha uwacu, ibyo ukoze ni ibiki koko? Reka sinatumye gukora ikosa rikomeye gutyo rwose. None se urwo ruhinja urukuye? Nyine narimo ngenda muri za gahunda nakubwiraga. Nuko ngiye kwambuka umuhanda mbona akana kanyakambura karira. Muranzi n'amatsiko yanjye rero. Nigira hafi ngo ndebe. Nsanga n'uyu mwana. Narangakoshwe hirya no hino ngo ndebe ko nabona umuntu. Mbona nta wundi muntu uhari. Niko kumufata rero. Ushatse kuvuga rero ko ari umuntu wahamurambitse akigendera? Ariko umwana twe twabuze umwana. Duhora tukwinginga uko uvugije n'uko bukeye ukatwima amatwi. Ukarenga ukamuha abatamukeneye koko. Sigaho nawe udacumura ugisha Imana impaka. Ikora uko ishaka. Wenda igihe nikigera izaduha uwacu. Uretse ko n'ubu mbone twibutse da. Ushatse kuvuga iki ubwo? None se ubu ntitubonye umwana turira tutavunitse? Sigaho we, ntugafate umwanzuro uhubutse. Uwo mwana utuye mu muhanda ntuzi aho aturutse, ntuzi icyateye nyina kuhamushyira, wenda yavukanye uburwayi budakira. Sigaho kama, ubu twakwirengagiza umwana mwiza nk'uyu tukazongera gusaba Imana umugisha. Uyu mwana ndamuzinukana kwa muganga bandebere uko ubuzima bwe buhagaze. Nisanga arwaye nzamuvuza. Ubwo natakira nta kundi. Ariko nzaba nakoze ibyo mbashije. We rwose unyumve, ukeneye umwana ndakumva rwose kandi nanjye ndamushaka. Ariko reka twitonde dukore ibyo twatekerejeho. Ejo bitazatubera bibi. Ubu se ejo wabona nyiri uwo mwana akwikubiseho wabyitwaramo? Umva, uyu mwana nzamurera ntacyo wakora ngo ubinkuremo. Uwo nyina se wamuteye mu muhanda azaba aje kumbaza iki? Wasanga icyo ari ikizamini Imana iduhaye. Kuki se nta wundi wamubonye? Ahubwo reka njye mu buyobozi mbasobanurire ko uyu mwana namubonye kandi mbabwire ko nshaka kumugumana nkamurera. Bambwire ibisabwa tubikora, ariko rwose uyu muziranenge ntakomeze gutereranwa. Ahubwo mperekeza ku muyobozi w'umudugudu.
sinshaka kukubabaza mugore mwiza. Ntiwumvaho ngaho kora uko umutima wawe ugutegeka rwose. Yewe reka nzishyiremo agapantaro tugende. Wibuke kuzana na ya karita yo guhaheraho, ndahita njya kumushakira utwenda. Ariko nawe rwose byose urabikora rimwe se ubivemo ra? Ndabikora rero, Imana inyihereye umuhungu nawe ngo iki, ahubwo turahita tumwita Kirenga, izina uhoraga wifuza kuzita imfura yawe. Ewe rumva wakaniye, reka nyarutse nza tugende. Niko sekara, mukimenya kugenda mu muhanda mu mugi ko ndee modoka ari kugonze. Yewe ndeka nasiganwaga ngo nambuke utari warenga. Erega nawo nari kujya nange nari nakubonye. Uraho. Uraho. Amakuru. Cyane meze wogo iminsi myinshi. Iminsi myinshi cyane. Hanyuma se we, naho usiga bibino. Ndabona warakiye nk'utakiba mu cyaro. Oya ntago mbino, naje mu mahugurwa. Hey. Hanyuma se amakuru iyo mu cyaro we. Aho nyaherukira yari meza. None se mu biruko kutaje. Uzi ko umwaka ushize utahageze? Nanjye nyine umugi wambanye ubuki nk'aho muhanze. Reka sha ntaheza haruti wabo w'umuntu uti. Iyo nyaro kusura ababyeyi. Reka nzabanza. Nabaye imisimo kwigumira ino ngahunga induru yo mukecuru ngo ni mama. Ariko hogo wajye uvuga uziga koko. Mama wawe yakugize ate byatumanga kugaruka mu rugo? Ibyo byihorera uzamenya igihe nikigera. Hanyuma sandi makuru nyine ko duherukana kera. Nambwira ko wakoze ibyo nakubujije. Oya, ntabwo nayikuyemo rwose. Ni byiza cyane rwose. Shaho go tugera naho ucumbise nisuhuriza umwana. Yego ko. Ngira ngo se wamubona. Kubera iki se? None sariye. Sinzi yabo. Ariko wabaye utihugo. Hi? Bishoboka bite se kutaza nk'umwana wawe? Ntumbwire ko. Icyo tumva se ni iki? Njye rwose nta mwana nkeneye ubu. Ndacyari muto, ndacyakeneye kurya ubuzima. Sinashobora kwihambiraho impinja. Ariko uzahinduka ryari? Erega mwese mwaminzeho mumbuza kuyikuramo ndabemerera. Siko nyine nta mwanya wo kwita ku ruhinja nayo nifitiye. Namushyizeho abamukene bamubona. Ubu rero ntihabuze umugiraneza umwijyanira. Sinamenya rero aho yaba aherereye. Nta naho nkeneye kumenya rwose. Nyamara mbona utazisazira wowe. Ibintu ukora mbona harimo n'ubukunguzi. Ubwo koko waratinyutse ujugunya umwana? Ko wari wagize neza se ukemera kumubyara iyo umurera wari kubiki? Ahubwo se niba warashakaga gukomeza kwiga iyo umushyira mama wawe ko atari kwanga kumurera? Icyakora njyewe ndababaye pe. Ndababaye bitavugwa. Reka nta magara nari nifitiye. Nzabyara abandi igihe nzumva ari ngombwa. Imana irihangana pe. Gusa ubumenye ko bizakugaruka vuba cyangwa kera. Ubwo rero uratangiye n'amasomo yawe. Ntiwirirwe uta umwanya ngo uranyigisha di, kuko ntacyo byaba bigitanze. Sinzi aho umwana aherereye ubu ngubu, kandi sinshaka no kumutekerezaho rwose mbabarira. Ntacyo bitwaye irabanza, icyo nakoze igaheruka. Komeza wigire gutyo, ariko amaherezo uzabyicuza. Gusa ntuzavuge ngo sinakubwiye. Aze nanga ukuntu ubu ntega iminsi. Siki. Ubundi iyo nigendera utarambona ntubuvuze ibi byose. Reka nkureke nanigendere, nusubira ku ivuko uzabansuhurize. None se wiyemeje kutazagaruka iwanyu ukundi? Nzabitekerezaho nibinzamo nzajya bukera. Ndaho ndakomeye. Imana ishimwe. N'ubu se kamana simpa musanze? Narenze kuko atari mu minsi y'imibyizi we nari busange yaruhutse. None yagiye. Nibyo uyu munsi ntiyakoze. Ariko usanze haranyarukiye. Uretse ko atari butinde. Yagiye gushaka uburyo yakongera umunyamuryango mushya twungutse ku rutonde rw'abavuzwa na rama nyine bamushamikiyeho. Ukize utu munyamuryango mwungutse? Ushatse kuvuga se ko niko we sinsobanukiwe neza byaciyemo se? Oya sha, njyewe n'ubu ntakirahinduka. Nibyo kujya ku bavuzi ba gihangano nabiretse. Niyemeje gutegereza Imana yo mugenga wa byose. Nibishaka buriya nzabona inyibutse. None se uwo munyamuryango ni umwana nyine twungutse. Sha, namusanze bamutaye ku nzira ndamuzana ndamurera. Ariko se koko haracyabaho abakobwa b'abapfapfa kuko babyara abana bakanga kubarira? Cyane.
ko hariho uburyo bwinshi bwo kwirinda kubyara se nk'ubu niba atari yiteguye kurera uwo mwana yakoresha umwe muri ubwo buryo akirinda gutwita yewe njye ibyo sinabitinzeho nabonye ari imana yashatse ko najya mbona uzajya unyita mama ubu narangije gukora ibisabwa n'amategeko byose muganga yambwiye ko kirenga afite ubuzima bwiza nta kibazo ubu rero nta kibazo kinini ngifite umwamwise kirenga rero iryo sinakamana yari arikunda gadisi n'agahungu se n'agahungu ahubwo ndumva akangutse reka njye kumuzana umusuhuze ariko mwakabyara ntabwo narinzi ko hakiri abakobwa n'ukuri babagumye ubwo baratinya ubu bakajugunya abana ukagira ngo babasamye batabishaka yewe nakunda rwose yewe mbega umwana mwiza we ntawe utamugirira impuhwe rwose ndibaza umukobwa w'injiji watinyutse kwikuramo umwana nk'uyu bikanyubera rwose ariko hari ikintu cyanyubeye ikihise kandi burya abantu basa ntacyo bapfana ku mugani wa cya gisakuzo ngo bisa bitagira isano uzi ukuntu uyu mwana afite ikibi kimeze nka kimwe cyawe cyo mu mugongo ushatse kuvuga iki sobwa abafite ikibi kari benshi se ntaho muriye nawe da ndakareka dore ko n'uyu mujyi nta gihe kiraje yatangiye kuwugenda yewe n'abakobwa bawugenda nabo sindatangira kumenyana nabo rwose kuri urwo rwego ntiganiriraga da ariko rero nawe nushaka uzamubyare muzane nyirasenge amurere nta kibazo reka ibyo sinabivamo sinabona narakize rwose reka yehogoza ngo nongere kwikurura ibindi bibazo rwose rerakize reka ntabwo nditegura kuba umupapa yewe rwose winyushye rero uyu nguyu abanza kure ibindi ubundi bumutereye rero nze mukorera amara amakuru kise kara ni meza ntiwari uherutse wagira ngo wabisezeranye na mushuti wawe kugira ngo mwese mucike hano oya da ni uko imirimo nakoraga yahindutse bigatuma amara igihe kinini ngihugiye mu gushyira mu bikorwa impinduka nasabwaga ariko rwose nta gihe nasibaga kubatekereza wagoze se na n'ubu ntaragera aha yagoza ashweta nta nubwo duhamagara nibura ngo tumenye amakuru ye umva niwe mubi niyo tumuhamagaye ntabwo twitaba cyaratuyobeye rwose byaratuyobeye ubwo mperuka mu mujyi twarahuye ambwira ko adateganya kugaruka inovu kugira ngo nyine ni yamashyenguye none koko yari akomeje ntabwo mose kagira inkuru rero amakuru ki se wowe wamubonye ameze neza umwana wanjye nabonye ntacyo abaye rwose none se wageze aho aba umwana se oya twahuriye mu muhanda ntabwo nabashije kugera aho aba ariko umwana ndakeka ntawe nabivuga se ubwo yayikuyemo wasanga nayo mpamvu yanze kugaruka ngo tutabimubaze ambwiye ko atayikuyemo da none se ngo umwana ari ntumbwire ko akuzukuru kanjye kapfuye ntarakabona sinzi niba ariho cyangwa atariho ndetse nayihogoza ntabyeze kuko kuva yamuta mu muhanda ntiyongeye kumenya amakuru ye ubwo yaramuhotoye ukize ngo ihogoze yataye umwana mu muhanda niko yambwiye ariko se ubihogoza ni muzima cyangwa yarasaze nyuma yo gukuramo inda zitagira umubare ageze naho kujugunya umwana yibyariye koko ariko mana ni cyaha kinaba narakoze mu buto bwanjye cyatuma umanisha kubyara icyo manzi nka yogoza koko oya sigaho kanako sigaho rwose kubyara si igihano urumva ntukaburanye imana wibuke ko hari n'abashatse imbere yawe bagejeje uyu munsi batarabona n'akana nyuko rero n'ibyo yaguhaye kandi ntukicire urubanza ngo wumve ko hari uruhare ufite mu myitwarire ya yogoza wowe wakoze uko ushoboye uramwigisha umuha n'urugero rwiza kuba atarashatse kurukurikiza rero si amakosa yawe niwe uzabona ingaruka zabyo ivugira we ntabwo uzi agahinda kanjye uzi gutwita umwana amezi icyenda ukamurera kuvuna ukamuha ibishoboka byose akagupfira ubusa koko akagupfira ubusa nyine ubusa nasanga abandi babyeyi bateranye ngatinyuka kubahagararamo abandi se n'ibirata bakwe n'abuzukuru babonye nzavuga iki ni ukuri byayihogoza birenze ibyo nakwihanganira ubu koko akuzukuru kanjye karacyariho ariko nawe ye icyakora mana ndagusabye niba nzi nanjye kandi ukaba unkunda uzankorera igitangaza umuze n'umwuzukuru wanjye niba akinari mu isi y'abazima ihangane mu mihogo
ihangana agahinda kawe ndakumva, ariko nyine Imana ikora uko ushaka. Yewe urumva kanakuze tuza rwose abuze kuzababona umura rwose tubyizeye. Yewe ahubwo ratakara karame niba wowe ukibasha kuvugana n'uwo musazi ngo nihogoza, uzamubwira azapfe kuza mu bukwe bwa musaza we dore neje wundi. Nk'ubumbonye ute wowe ntiwishimiye kumbona se? Si kutari umwana mwiza nyuma y'imyaka yose ntiwari unankumbuye? Mafite byinshi byo gukora, nta n'umwanya wo kugutekerezaho nabona. Ariko Mutabazi, ubwo nyangira iki koko? Njyewe nkwanga, urabona ukuntu mbonye ukijima mu maso kandi wari wishimye, mbona rwose umugoroba wakuryohanye. Genda ahubwo winyangiriza umunsi, njye hano kwinywera akantu nduhura mu mutwe. Cyakora reka ngupfa gasoni nkugurira agacupa kamwe mpera wo kugira inyota kurusha iturufu. Ndarinywa, ndarinywa da, ugira ngo se ndagusuzugura. Ndarinywa. Yewe. Hanyuma se andi makuru, usigaye atuye muri uyu mugi se? Umva sha, zana irindi cupa hano. Eh, tebuka tebuka. Sintu wino, mba natembereye. Ahubwo se, usigaye uza gutega abagabo kuri mu kabari wenyine aya masaha? Bisa nabyo. Hey. No umuntu twari dufitanye gahunda nuko ndeba yatinze kuza. None rero ubonye umubuza kunsebereho. Ariko kuki ukunda guprofitira mu kavuyo? Ari nkawe se. Erewe. Ubu rero narahumutse ntugire ngo nicyagiye wafatiranije n'ubusinzi. Ariko gira inziko. Ubwo uracyabyibuka? Ntabyibagirwa ntese. Ese ko wagiye utareba inyuma byagenze bite? Yanda wavugaga na gute yese yarahirimye kutaje kwa Kindezo? Kwari umaze kumbwira ko nta mwana ukeneye se, nari kukugaruka mu maso kugira ngo bigende bite? Ubuse umurera wenyine ukabivamo noneho? Nkurera sariye? Ubwo rero wicaze ko hari abari kukurerera, igihe n'ikigero uzaza gutwara umwana wawe nk'uko bagenzi bawe babigenza. Uribeshya rero, njyewe sinari kuvunikira inda yawe rwose nayikuyemo. Cyakora wa mukobwa urisha, nanjye ngo umukobwa. Ese ubu nkwite iki? Kutakira umukobwa ukaba utari n'umubyeyi ngo bigire inzira? Cyakora umva nkubwire, niba koko warankuriyemo inda uzabyicuza. Amaraso yanjye wamennye azakugaruka ubimenye. Ubu nibwo wibutse ko hari amaraso yawe rero? Umva, nta gihe ntabyibutse. Umunsi umbwira ko utwite sinahise mbyakira, kuko byari binyekubiseho. Nanatekereje ko waba umbeshya, nyuma naragushatse ngo tubiganireho ndakubura. Ntihanye ngo ntibaguheruka. Ubu nta n'uzi aho uherereye n'ibyo urimo. None wahisemo kunyicira umwana? Ubu nakabaye nkujyana mu buyobozi, ariko nta gihamya nabona. Gusa ndababaye kandi bizakugaruka. Turaho nibereya. Byose niwe wabiteye ariko. Nta mpaka njya nawe hogo. Urakagoryi gusa. Uratinya kukikora mu nda ngo nuko waguteye inda yanze kugufasha? Uwo muziranenge se wavukije ubuzima uzi yari kuzaba nde? Mbabarira rero, nta kundi nari kubigenza. Nta mbabazi ukwiye wowe nta mutima ugira. Sinanakomeza no gusangira n'umuntu wampekuye. Ngiye kwicara handi kandi ntiwibeshye ngo nkurikire. Urumva? Kagitire barayinzanira. Numara miyo nzoga, tega amatwi mubwire. Numara miyo nzoga ubwo nyine ujye gushaka abakugurira izindi. Numara gusinda ubishambagizeho, nabo nibagutera inda nyine uzazikuremo. Wahisemo umwuga surakaye. Wahisemo umwuga surakara koko Mutaba? Akose Mutaba wambabariye koko? Umva basi nkubwire. Umva, ibyo numvise birahagije, ntacyo ngishaka kumva kiguturutseho. Nta mahoro rwose, ndagusabye reka nige. Alo, amakuru mama. Utwibutse utasa noneho. Turaho mu rugo, ariko turagukumbuye. Yewe nimwihangane, ndi guteganya kuzabasura mu mpeshyi y'umwaka utaha. Ariko se ni ibiki wariyo mu mugi mwana wa? Bikaba byaraguteye kwanga iwanyu. Ntabyo mama, kandi iwacu sinahanze, nuko numvaga ntakira amagambo yawe. Nawe kandi ndumva ntabasha kukureba mu maso nyuma y'ibyabaye byose. Nahisemo kwirwariza rero aho guhora nza kugutera agahinda. Iyaba wari uzi ko kutakubona ari byo bintera agahinda kurushaho mwana wanjye. Gusa musaza wawe yarababaye kuba utaramutahiye ubukwe. Ihangane. Icy'ingenzi ni uko bwabaye kandi bukagenda neza. Erega rwose numva kugaruka aho ngaho bitanzamo. Nubwo nkubwiye ko nshobora kuza mu mpeshyi itaha, sindabyemeza neza.
nuko umugabo ashaka kuzaza kwireka. Ngumugabo akasakumirora washatse umugabo se wabihogoza se wakuba kukabishobora. Akira avugana na so. Kumugabo. Ye, numugabo numvise avuga. Niko ihogo. Niko ye. Nibiki numvise nyoka avuga. Ngo washatse umugabo. Yego papa, ubutumaranye umwaka. Umwaka wose. Ariko se kuki ufata ibyemezo nta ugishije inama mwana wa? Ibirebana n'ubuzima bwanjye se yarundi wabigiraho ijambo kundusha papa. Nge nakoze ibyo mbona bikwiriye. Mwe mbahaye amakuru nk'abantu banje kandi ndumva nta kibazo kibirimo. Isi igitangazara? Niko ubyumva wowe? Kuva na kera ntiwigeze ushaka kutwumvira mwana wanjye. Nk'ababyeyi bawe. Wakoraga ibikujemo. Imana izagufashe rwose abana bazakumvire. Ntibazagutera agahinda nk'ako jye na nyoko duhorana ku bwawe. Niko se yewe ihogo? Karame papa. Ubwo koko urumva kwifata ugashaka umugabo utatubwiye atari amakosa? Nishyano rwose. Ese niba nta bushobozi buhanitse mwari mufite mugatinya gukora ubukwe, wananiwe no kubwira uwo mugabo wawe ngo aze, asabe, akwe, musezerane mu murenge, ubundi mubana ariko nibura tuzi naho twagushakira bibaye ngombwa mwana wanjye. Ibyo ntitwabyibutse rwose papa, twakoze ibyihuta kuko igihe cyari cyadusize. Mutubabarire nyine nta kundi. Yewe, ubwo se mwirukanswaga n'ikira, wasanga ubwo ari we wari utwite indinda ndabyumva. Yego papa. Noneho warabyaye urabiceceka? Oya papa. Inda nari ntwite yaje kuvamo. Ke baba we, aka nakumiro koko. Ubwo iyo byose warabyihereranye mwana wa? Yewe. Ihangane nyine nta kundi. Akira wongere uvugane na nyoko. Dore akira umukobwa wawe muvugane. Merese. Yewe yewe. Nikwihogoza mwana wanjye. Ugize ngo iki? Narakubwiraga gukuramo inda kwawe. Ubu koko nzabona kuzukurune. Sigaho nawe kunyishima hejuru mama. Nanjye singe wanze kuba umubyeyi. Ibya kera kandi wibigarurana biterwaga n'ubwana buvanze n'ubujiji. Yaba byashobokaga munsubize iminsi inyuma. Rwose ntabwo nakongera gukora amakosa nk'ayo nakoze. Igihe cyahise n'ikigaruka ukundi rero ihangane ubifatiraho bigeze. Umenye ko wabaye umugore. Ugabanye gufata imyanzuro wenyine ye. Ikindi kandi uhinda akarenge kawe. Urebe ko waremya. Ugabanya agakungu wiga kwicara hamwe ukorera urugo rwawe. Ikindi wiyegereza Imana. Hari ubwo yakwirengagiza iminsi yawe yo kujijwa kuko ari inyembabazi. Ikakugirira neza. Yego mama, urakoze kubw'inama nziza ungiriye. Ngaho rero wirirwe, sezerere na papa. Wirirwe neza, usuhurize uwo muko wanjye kandi uzamunzanire vuba. Uteganya kuguma wenyine kugeza ryari? Kamikazi ko yishakiye undi mugabo kutamutegereje ngo azakugarukira. Wewe washatse kubigenza. We, ndagusabye ntiwongere kunkura mu nkovu rwose. Ubu nibyo abagore bitarampiriye. Ubwo rero nta mpamvu yo gukomeza niruka ku byansize. Uranyumva? Ubu icyo nshyize imbere kindaje ishinga no kwiteza imbere, ibindi byo ntacyo bimbwiye. Oya ntukavuge gutyo mufandi. Kuba urukundo rwawe na Kamikazi rutararambye ntuvuga ko nta n'undi mwashobokana. Ikindi kandi turabizi ko amakosa yari Kamikazi. Wowe ntari biryawe ubonye umugore muzima wakubaka. Sigaho rero kwigihano cyo kuzasaza wenyine. Shaka umugore musangire ayo mafaranga. Nkeneye muramukazi wanjye. Nakisenge neza sha. We, uramunda sinogaye. Nta gitekerezo cyo gushaka bwa kabiri mfite. Ibyo byumve rwose. Ariko rero hari ikintu mpora nibaza na buriya gisubizo. Ihora wibaza? Ni iki kese? Kirenga ku musa cyane n'ibiti. Akirareba iyi foto. Urebe niye yawe ukiri muto. Umbwire ko washobora kuzitandukanya. Nge rwose birancanga. Cyamahanga. Birashoboka se? None se? Mbwira ntumishe ndi mushiki wawe. Kirenga ntiyaba ari umwana wawe. Oya tata, oya. Simbizi nako. Icyakora nyine hari umukobwa wigeze kumbwira ngo namuteye inda. Inyuma ndamubura pe burundu. Vuba aha rero twarahuye mubajije ibyo ndambwira ko yayikuyemo. Ndumva rero. Ibuka neza kuko ukuntu usa na Kirenga ntibisanzwe rwose. Harimo akantu pe. Umva sinkubeshye. Nta kindi nibuka cyaba gifitanye isano na Kirenga. Kereka niba uwo mukobwa yarambeshye.
ubwo rero yarakubeshye, ashobora kuba yarabyaye nyina akamuta ku nzira, mwahura akanga kumubaza amakuru y'umwana wawe akakubeshya ko yayikuyemo. Ko yaba ari umukobwa w'umukome, ariko ubundi uwo mukobwa ni uwahe mutaba? Reka ntiwamumenya yewe, gusa ndumva napimisha kirenga nkamenya niba ari umuhungu wanjye koko. Ikibazo se nzamubwira ngo iki? Ibyo biroroshye cyane, ni ukumbwira ko dushaka kumenya niba atarwaye ibi birwara bya diyabete n'impyiko, ubundi nyine nawe ukazaza kuduherekeza nka tonto. Abana ntibagorane cyane, ndabizi nta bisobanuro byinshi azadusaba, gusa nyine nuko ufite gukekeranya. Naho ubundi njye ndumva amafaranga y'icyo kizamini cy'amaraso azaba agiye arira, kuko rwose kirenga n'umuhungu wawe simbishidikanyaho. Amafaranga abereyeho gukemura ibibazo we, reka nzishirire amatsiko rwose. Hano rero niho nsigaye nibera, yumvemo ikaze. Urakoze. Umugabo wese arahari? Oya, ntabwo wamusanze, usanze hari ahagannye. Yo, ndahombye disi cyane. N'ubushize mu giwanyu sinabashije kuboneka, ubuse nzamenya uwo muramu wanjye ryari koko? Ubutaha nyine nuzu uzambwire muteguze, ntagire izindi gahunda ategura nawe. Ariko se sha, njye n'ubuse ndabyiyumvisha rwose ukuntu uhogoza nzubu watuje ukaba umugore mu rugo. Ni ibintu byoroshye rwose, nta kibazo. Ubu se ubasha kwicara ukamenya iby'urugo rwawe? Cyangwa iyo utagiye ku kazi uba wibereye mu kabari no mu tubyiniro? Ubu se ntusanze mu rugo? Bya bindi nabiterwaga n'ubwana we, ubu narakuze singisha amadukira ibyo mbonye byose. Yewe, gukura birahimana pe. Yamara rero wagiraga biragoye rwose kwemera ko ari wowe. Ubwo umusore waguhangaye ninde koko abantu ko batagira ubwoba? Ako buriya niwe wamwitereteye. Ego mana rero, oya pe, aya rwose niwe wansabye urukundo, nanjye nyine ndabyemera. Gusa n'umugabo ucisha make, vuga yitonze, mbese nyine Imana yabonye tutabana twembi turi abasazi ngo bikunde. Birumvikana ariko, iyo aza kuba agira ibiraho nk'ibyawe inzu mwari kuzayihirika. Uzi iyo warakaye ko njya ntinya no kukureba mu maso? Sha, nta mahane yigirira uw'abandi, gusa muri iyi minsi natangiye kugenda ahinduka, sigaza nyisitazaho ngakeneye umwana. None se harabura iki? Namubwire ko wanze kubyara nawe ngo uracyakeneye kurya? Oya shakara, nanjye ndumva nkeneye akana noneho, ariko nyine byaranze. Ayiwe, impamvu se ni iyihe? Nyine muganga yambwiye ko nta mahirwe mfite yo kuzongera kubyara, ngo ko nakuyemo indi inshuro nyinshi none umubiri ukaba waranyereye. Mbere nabanje kujya nsama zivamo, none ubu ngubu gusama byaranze burundu. Ihangane, ni ukuri, gusa nyine nawe ubifitemo uruhare, kandi nahoraga nkubwira ukanga kumva. Gukuramo inda nta cyiza cyabyo. Sha, narabibonye nanjye nyine, nuko igihe cyahise kitagaruka, ndicuza impamvu umwana wanjye ntamureze. Ubu nibura ari kuzamara agahinda. Ese n'ubu ntagakuru ke? Ashwi mana we, ubu se koko aracyariho? Niba nariho se wamenya aherereye? Nushaka kureba amaso rwose ntawe wabona. Ubu disi yarakuze, mubonye. Amakuru kise mutaba? Yewe, amakuru ni meza. Ibisubizo se wabibonye? Yego rwose, naraye mvuye kubifata. Yee, burya ntibitinda cyane. Wasanze se bimeze bite? Yewe, uko wabivugaga niko byagenze nyine. Kirenga ni umuhungu wanjye. Mbega ngo birashimisha we. Kirenga ni umwisenge neza wanjye. Niko bimeze rwose. Kugira neza ni byiza rwose. Ubu si yo nza kwitambukira nk'abandi bose, ubumenye ko ufite umwana? Njye n'ubu ndumva ariko ari nk'inzozi. Hari igihe ibintu birenga umuntu akabura n'uko abivuga pe. Ubu se koko nzahera he nsobanurira Kirenga ko ntari tonto w'ahubwo ndi se? Si ngombwa kubinsobanurira, nabyiyumviye. Ubundi se kuki wabimisha kuva mbere hose? Niko Kire, wari uri kumviriza ibyo abantu bakuru baganira? Sinakubwiye ngo uba ugiye gukina n'abandi bana ku irembo? Ntabwo namumvirije mama, nahinje kunywa amazi. Nibwo ngeze ku muryango numva tonto avuga ngo azahera ansobanurira ko ari papa. Ahubwo nyine nimumbwire, ntabwo uri mama? Mama wanjye se ninde? Yewe nibyo Kire, uyu ntabwo ari mama wawe, n'umugabo we ntabwo ari papa wawe.
ni njyewe papa wawe. Simbyemeye. Uyu ni we mama, wowe uri tonto niko mbizi. Ibindi mumbwire sinabyumva. Nibyo ntabwo tukubeshya kire. Nibyo ndi mama wawe nyine kuko ari njye wakureze. Ariko ntabwo ari njye wakubyaye. Impamvu ntabikubwiye mbere nuko ntari nzi ababyeyi bawe. None wabwiye n'iki se ko uyu nguyu ari papa? Ubu none hasi nabigusobanura ngo ubyumve. Gusa n'ubundi nzakomeza kukubera mama, nta gihindutse. Nese ubwo mama wanjye wundabaye? Ubundi se kuki terewe tubana? Mama wawe wundi naramubuze, sinzi aho abakire. Urumva? Wowe wari ubizi kuri papa wanjye, niyo mpamvu wajyaga unzanira imyenda na biswi. Ntumbeshye. Ngaho genda wiyuhagire rero, wambare neza uze tujye gutembera, sibyo? Ndakugurira n'ibindi byinshi. Urangiye no kuri bya byicungo njye mbona kuri televiziyo papa. Nanjye nshaka kumva umunyenga. Nta kibazo ndakujyanayo. Ey, Mutaba, uri ino? Komera. Ndahari nyine. Ahubwo se urimo kujya aya masaha? Ndi kuva mu kazi nyine ngiye gutega ntaye. Okay, wirirwe rero. Nakura muke ndabona butangiye kwira. Kunsezeye vuba se ntiwambwira amakuru cyangwa ngo mbaza yanjye nk'umuntu tudaherukanye. Okay, ngaho mbwira yo wumva nkwiriye kumenya. Uteze amatwi. Ndumva uvuga nk'aho utanyishimiye da. Yego ye. Gusa nyine nari ndaho, nize neza, narashatse. Yego. Ariko nyine ndi no gukora hariya ruguru muri banki. Nuko da, ndumva warateye intambwe. Cyane. Uwo musore se nubahe mubahana ko numva mugiriye impuhwe ntamuzi. Kubera iki uvuze utyo Mutaba? None. Ubu narahindutse. Sinkigendera muri za nzira za kera niba ari ibyo wari ukomojeho. Ihogoza? Uhinduka? Hindu. Wowe wowe nzi. Njyewe rwose. Byashoboka se? Ubwo se byaca muzihe nzira? Ahubwo se waba warabwirijwe n'umuvugabutumwa umeze ute? Sha, sinkubeshye, simbyiyumvise. Si ngombwa umuvugabutumwa. Igihe cyarageze, nanjye ubwanjye mbona ko ibyo nari ndimo atari byiza. Nuko? Nta n'aho bizangeze. Yego. Nuko ndabireka. Aha. Gusa urabona ngisana ko wakundi? Ubu rwose ndatuje mu rugo rwanjye ntacyo mbaye. Aha, yewe. Ubu waretse ubusinzi? Nukirara mu kabari uteze abagabo? Aha, sha. Ubu se wihanye n'amaraso y'umwana wanjye wambuye ubuzima ataranavuka? Mutaba, mbabarira rwose ibyo si ibyo kuvugira mu muhanda. Eh. Si byo? Reka dushaka akanya tubiganireho, turi ahantu hatuje. Nta mwanya nabibonera. Reka. Uragira ngo ugende uhimbe ibinyoma uzambwira rero. Ariko si igihe cyose ndakubeshya, nta na rimwe mvuga ukuri. Ukuri se hari ukuba mu kanwa kawe? Ntiwabeshye se ngo ndawayikuyemo? None se waba waramenye uko? Yego nyine, narabimenye ko utayikuyemo. Kahubwo wabyaye umwana wanjye ukamuta. Uzi ko nta mutima ugira? Mbabarira Mutaba, mbabarira rwose, nanjye ibyo nakoze rwose ndabyicuza. Gusa nyine byose ni wowe wabiteye urabizi. Iyo utaza kuntererana simba narakoze ibyo nakoze. Yego ye. Nabuze uko ngira, wibuke ko nari umunyeshuri kandi nta n'akazi nagiraga. Ceceka. Nta ngingo n'imwe yakurengera, reka kwisobanura. Iyo umushyira mama wawe se yari kwanga kumurera? Cyangwa iyo umushyira mama wanjye ukambwira ko ari umwuzukuru utamutaye ku gasozi? Ese umuntu utinyuka kujugunya umwana yabyaye, umugabo mubana we nakurakaza ntuzamwivugana? Yewe, abagabo barashobora rwose. Nsaba iyo ugutunze nk'umugore. Mutaba, mbabarira rwose. Aha. Kandi wumve ko nta yandi mahitamo nari mfite kirya gihe. Nanjye mporana ikidodo ku mutima. Uwanyereka umwana wanjye, wenda niba kiriho nkamusaba imbabazi. Ubu se urakeka ko kiriho? Uruhinja rw'amezi abiri wataye ku nzira se ubwo ntirwishwe n'imbeho cyangwa wenda rukaribwa n'inyamaswa? Hoya Mutaba, hoya w'insonga nawe rwose. Umwana wanjye ariho ndabyizeye, njya mbyiyumvamo Mutaba. Urarira se ngo bigende bite? Ngaho mubone. Reka ntako nigendere hatagira ubona urira akagira ngo hari icyo utwaye. Muretse Mutaba, muretse gato. Ese ubundi ayo makuru wayabwiwe nande? Ibyo bintu byose wabibwiwe ni iki? Ko ayo makuru ari mama na Clara gusaba yaze? N'umugira neza rero umwana wawe arabizi. Uretse ko atazi ko ari we nyina w'umwana. Ugize ngo iki Mutaba? Mutaba, uzo umwana wanjye ari? Sha, Mutaba, mbabarira, wambwira n'ukuri ko Imana ngusabye imbabazi. Naragupfukamiye Mutaba, ndapfukamye ndakwinyine Mutaba, wambara ukambwira umwana wanjye ari?
Ese no yihogo karibu rwose. Narinzi ngutakibuka inzira igera hano. Uzi imyaka ishize utadusura. Uraho tati. Uraho neza. Yowe ari hashize igihe kinini ibyo. Amakuru simumaranye iminsi. Ha turaho twese nta kibazo. Gutumira akabyari gakonje se cyangwa gashyushye. Ego babarira. Kugira ngo se ndacyarebaho. Reka. Nsigaye ninywera fanta cyangwa icyayi. Yewe, ndumva ufite amakuru mashya de kuba ryarese. Ugira ngo ze zimaze iminsi, imyaka ibiri igiye gushira pe. Yewe, ubu nabaye umurokore neza. Ibi ni ibitangaza rwose. None se byaje bite? Nyine, nyuma yo gushaka umugabo tukabura urubyaro, hari umubyeyi duturanye wandaritse. Arambwira ngo tujye tujyana ahasengera, ngo pasiteri wabasengera abantu ibitangaza bigakoreka. Ndabyumva nawe ntiwashidikanyije wari wizeye ko azagusengera ukabona umwana. Cyane rwose. Gusa nyine n'ubu ntawe ndabona. Ahubwo dusigaye tubipfa n'umugabo kenshi kuko umuganga yatubwiye ko ari jye ufite ikibazo. None niba umupasiteri ataragusengeye ngo ubyare nk'uko wabyizera gase. Yewe ndacyategereje Imana. Gusa njye mbona harimo n'igihano cy'Imana pe. Hoya Imana si ngoma ihogo. Ni iki se wakoze gituma wumva ko uri mu gihano? Kubura urubyaro n'ibyago byagwira n'undi wese. Gusa njyewe singitegereje. Tanti, ni uko utazi ibyaha nakoze kera niyo mpamvu uvuga utyo. Icyo nakoze kiremereye kurusha ibindi rero nkeka ko ari cy'Imana impora. Nuko nahemukiye umwana wanjye. Uti umwana wawe? Warabyaye se? None uwo mwana wamuhemukiye ute? Ahubwo se ntiwari umaze kuvuga ko muganga yakubwiye ko utabyara? Ibirebire sinzi ukuntu nabigusobanurira. Gusa nyine. Kera nkiri muto nigeze kubyara umwana w'umuhungu. None uwo mwana bahe? Wamuhemukiye ute se? Umwana ntabwo nzahaye. Ntibishoboka. Nyine nabonye uwantihinda nyihakanye mbona ubuzima bungoye. Nuko mfata akana kanjye nkaryamisha ahantu ku muhanda ngo wenda bagira neza bazakanderera. Sinzi rwose aho umuhungu wanjye ari. Gusa ejo bundi nahuye na se ambwira ko ariho ariko ampisha habasha. Ihogo ntasoni koko. Waratinyutse wijishira uruhinja ruseka ku nzira urataha. Bega bega. Ese ubwo wararyamye urasinzira? Warataramiraga ibiryo ukabimira bikemera? Yewe mbonye impamvu wasaga n'uwaducitseho. Burya wari ufite impamvu. Umunyacyahunga ntawe umwirukanye koko. Ubwo nta mutima wagucira ku rubanza. Icyakora ibinyakureme nabyumva. Noneho harumirwa. Kandi babarira ntubimubwire. Ndakwinginze ntubwire mpamvu ibi bintu ndakwinginze. None se wazasabye uwo mwabyanyaga kugeza ku mwana wawe ukamusaba imbabazi? Niba koko uhamya ko aricyo kikubuza kubyara, ubwo wenda naguha imbabazi uzabyara. Ngaho se sha. Mbabarira. Uzanyingingire Mutabazi anyereke aho umwana wanjye ari. Ushatse kuvuga Mutabazi musaza wanjye se? Mutabazi niwe mwabyaranye? Noneho rero niwe rwose tanti. Njye naramwinginze ariko yarananiye ngo ntiyanyereke umuhungu we nazamutera agahinda. Ngo ahari nta kibazo afite ngo bamurera neza baramukunda ngo nawe akabakunda. Tanti ndakwinginze uzafashe kumwumvisha ko ntacyo nzahungabanya ku muhungu azareke byibura murebeho murebe iri rimwe gusa umwana wanjye. Nk'ubu sindabyumva. Mutabazi ni se w'umwana wawe? Niwe rwose. Niwe simubeye. Akanakomero rwose. None se tanti uzamva. Amakuru iki se y'iyo mu mugikama? Yewe turaho n'imvura itava ku muryango. Itumba rimeze nabi pe. Ewe. Itumba riri hose. Natwe nyine ni ugusoroma ikawa imvura ituri ku bitugu. Ibindi byo ariko byagendaga nta kibazo. Byagendaga rwose. Wa muhungu wacu rwose yagiye kwiga irungu riba ryatwije. Wahora ni iki? Yibaza niba tuzashaka kandi kana turera. Rwose kuba mu rugo tutagira umwana ntibyoroshye. Uba wumva nta buzima buhari pe. Haba hari irungu nibyo. Abantu babonye Imana ibaha abana bakwiye kujya bayishima cyane. Yewe, nibyo nyine kubyara biranezeza. Ariko Imana niyo igena byose. Buri wari ikibazo mfite ngira ngo ufashe rwose. Ni ikibazo kise. Nyine,
hari inguzanyo nayo narafashe. Ntanga iriya nzu tubamo nk'ingwate. Hari ibyo mbona bitari kugenda neza rero. Nifuzaga kuba mu burenganzira ngatanga isambu yacu y'ingwate kugira ngo mbone utundi dufaranga, kuko nyine inzu sinayigwatiriza kabiri, nawe urabyumva. Ko numva bitoroshye kama. Icya mbere inguzanyo ebyiri kuzishyura bizakugora. Oya, icyo cyo rwose ni kigutera impungenge. Gute se? Nafata nyine ku yobama bwa kabiri nkishyura ya mbere ikarangira. Ngasigara ndwana no kwishyura ya kabiri. None si igihe nikigera utararangiza kwishyura. Ntibazateza agasambu kacu cyamunara. Oya rwose ndwanaho muvandimwe, dore ni wowe mise nsigaranye. Mfite icyizere ko batazarinda rwose ubwo bagira bayiteza. Nzakora ibishoboka byose mbishyure neza, kandi Imana nayo izabimfashamo. Ariko se ubundi ndayikwimira iki muvandi? Umva se, ari wowe nanjye twasigaye mu mama yabyaye. Soko se, nta mwuzukuru mfite ngo wenda nzayimurage. Dore ko umuhungu wanjye we yiboneye we munani, yewe ntacyo uzayitange rwose. Yo, ukemura ibibazo. Urakoze. Ubwo ibizaba nyuma tuzabyirengera. Umwuzukuru se, Karisa azamuguha. Kandi rega ntawe uvumira itararenga, wazabona n'ihogo zaguhaye undi. Reka reka, ihogoza ntacyo mutegereje. Gute se? Uwo yari yabyaye se ko yamutaye, ubu wenda nta kintu ariho. Ariho rwose shira intimba. Urabeshya, wabibwiye n'iki se? Nanjye mbimenye vuba aha ngaha, gusa nanze kubikubwira kuri telefone, nifuzaga kuzamukuzanira ukamwirebera. Mbwira we, mbwira aho umwuzukuru wanjye ari. Ayo data we, bwose mfite ubwuzu bwo kumureba. Erega ni wa muhungu turera. Ntibishoboka. Nibyo rwose. Kirenga ni umuhungu wihogoza. Ye? Yamubyaranye na wa muramu wanjye witwa Mutabazi. Ariko nanjye nabonaga basa. Gusa simbitindeho, kuko nakekaga ko baba bafitanye isano. Ariko Imana ni nziza rwose, iyo yatumye uwo mwana atajya kure y'umuryango. Ubu koko nzongera kumubona ryari? Yewe, humura rwose, niba aruhuka nzamuzana gusure. Mbega inkuru iryoheye amatwi yanjye we. Noneho kwitonda nayumva we. Ararara yambaye inkweto pe. Nabyo biramunezeza rwose. Kara, ni wowe we? Cha. Amakuru kize. Amakuru ni meza. Yowe. Ubu narimutse nanjye nsigaye ntuye nto. Niho ndimo gukorera muri iyi minsi. Biragusabye. Hanyuma se sha, kuki utambwiye ngo nze kukwakira ndetse ngufashe no kwirukana imbeba mu nzu? Naje kukureba hahandi wabaga, barambwira ngo ntukihabe. Narimutse bintunguye nyine. Nsigaye nibera hafi yaho nkorera. Wimutse bigutunguye gute se? Sha. Ni birebire. Ngwino turebe aho twicara nkubwire urumirwa. Ndumva unteye ubwoba ni ukuri. Reka twicare kuri iriya ntebe, ndabona nta bagenzi bahari. Urumva nyine. Nyuma y'aho umuganga ambwiriye ko ntashobora kuzabyara, mu rugo byatangiye kuba ibibazo. Umugabo agahora yiyenza, mbese arinduru gusa. Birumvikana nyine yananiwe kubyakira, kuko yari amenye ko ari muzima ku kibazo ari wowe ugifite. Byaje kurangira rero ambwiye ko atazahambanwa ikara kandi abizi neza akabyara. Naramwinginze ngo basi reke dushake uburyo yakwirwanaho akabona akana tukakarira hamwe, arabyanga. Birangira rero ntayajya kwishakira undi mugore. Yo, ihangane shenge. Abonye ubwo rero nanjye ntakomeza kuba mu nzu nini mpenda ndi jyenyine, mpitamo kuyivamo njya gushaka intihendutse. Ngayo nguko. Ubwo uribana we wenyine? Cyane rwose. Gitondo ndakinga nkajya ku kazi, saa sita ngataha ngateka nkarya, dore ko ari na hafi y'akazi, ubundi ngasubira mu kazi. Ubu se sha, ubwo buzima uzabushobora koko? Ko mbona uyu mujyi utoroshye, koko ntuzongera ugahura n'ibishuko? None nagira nti, ngaho se sha nsabira umugabo wawe muncumbikire. Wayashaye koko? Uri inshuti yanjye yego, ariko rwose sinakora ikosa ryo kugucumbikira, kereka nshaka ko urugo rwanjye rusenyuka. Ariko kuki mwese mutizera ko nahindutse koko? Sha, sinzi niba iyo aze yazi ikaba igakunda. Kandi iyo umuntu abuze ubwenge Imana iramureka. Sinakwikururira akabiruka mbibona. Tubireke nanjye niganiriraga, n'ubundi ntacyo rwose hantwaye. Ubwo ikizaba nzanywa umuti. Sha, ntibyoroshye pe. Ngaho rero reka dutahe burije ubwo tuzasubira. Ego. Yewe,
wasinziriye. Akata, sinzira se. Ndoba nta nibitutse mfite ahubwo. Nuko nari nanze kukuvugisha ngira ngo wewe wisinzire. Cyane byanjye cyane ku manywa rwose ibitutse ndumva byankamutse. Agira ngo se ngiye hari ibyo mfite. Ndumva ibitekerezo byambanye byinshi. Uratekereza ibigize kandi noneho. Ndikwibaza. Rwose ibyayeho gusa nyine biba byanditse. Rwose ihuguzi wajya umurika kuko. Ubwo twari twaragize Imana akabona umugabo akaguma hamwe. None ubu kumva batandukanye. Ihuguzi akaba yarongeye kwibana wenyine. Buriya ntazongera akararuka. Ariko kandi nakuze rwose ibyo bintu burimo ni ibigiye kunabyumva. Nagusabye kureka guhangayikira icya cyomazi warananiye rwose. Yewe ihuguzi naramuhebye urumva. Naramuhebye. Namuhebye umunsi imenye ko yabyaye umwana akamuta. Ubu namukuyeho amaboko rwose, ibimubaho byose, ajya byirengera byimenyera biramureba. Aya ntukavuge gutyo rwose mugabo. None nagirane, nagirane. Ihogoza n'umwana wawe. Ndabiyobewe se. Uko yakwitwara kose, ntibikuraho isano y'amaraso mufitanye. Kandi umenye ko dukomeje guterera iyo, ejo bundi yakongera akitwara nabi. Akitwara uko ashatse yamara kwandura tukaruha tumurwaza. Kwirinda rero biruta kwivuza. Ndumva twashaka icyo twakora hakiri kare. Kwirinda biruta kwivuza, urashaka kumurinda se? None se urumva twakora iki? Umuntu utashoboye gushyiraho igitsura akiri muto, uzamushobora ubu ngubu akuze? Ubu ngubu arabasha gukorera amafaranga ye, arikodeshereza inzu, afite amafaranga. Ubwo se uwo mukobwa uzamushoboza iki? Mureke abajye yifashe niwe wabyiteye byose. Umwana utumvira se na nyina yumvira ijeri. Nuko bimeze. Ariko abagabo nta muhe mugira. Mwese muhe kipfu ubundi wazigira umuntu utabishaka. Namugiriye kugisa have sigaho. Nyamara wikwirengagiza inshingano zawe nk'umubyeyi. Uracyariho. Ntabwo rero wabona umwana agana habi ngo umureke agwe mu rwobo. Kandi wamutanze kurubona. Umva nkubwire wa mugore we. Yewe umva nkubwose nkubwire kanako. Ndakumva. Nta kintu mfite nakora ubu ngubu rwose. Ihogoza mureke arakuze. Azi ikibi n'icyiza. Kera bavuga ko biterwa n'ubwana. Siko wambwiraga? Siko wavugaga? Ubu rero arakuze mureke abeho ubuzima bwe uko abishaka. Yisanzure, yiragire, yicyure. None se niba ikibazo ari umwana, buriya Ihogoza abonye umwana we ntibyamugarurira ibyishimo. Wenda bikamurinda kwihebera no kongera kwishora mu ngeso mbi. Umwana? None se izo yakuyemo zose ubwo yari afitiye umwana impuhwe? Ibyo simbishyigikiye rwose. Kwaba ari ugushaka gutesha uwo mwana umutwe kandi aho ari yari yimereye neza. Urumva ko umwana azabyakira ate? Kumenya ko nyina yamwanze akanamujugunya. Umva, kirengagwa neza, ni umwana mwiza. Azabyumva kandi azabyakira. Ntawe yimumwima ahari. Reka tuzarangire Ihogoza uburyo yagera ku mwana we, ibindi bizaba ari ibyabo. Twe tuzaba dukoze ibyo dusabwa. Kana kuzumva nkubwire. Nakoda, uzabikora uko ubyumva. Uzabanza uvugishe musaza wawe n'umugore wumva uko babyumva. Urabizi nibo bareze kirenga, baramuzi kuturusha, ni nabo bamenye uko bamutwara. Nibyo rwose, nzabanza numva icyo babitekerezaho. Ni ukwigengera. Amakuru ki se muramu wanjye? Yego, amakuru yacu ni meza. Nuko twaburanye nyine. Nyamara sigaye nza hano kenshi. Ahubwo nuko nkunda gusanga udahari. Yewe mutaba, kuboneka kwanjye byo ni ikibazo. Igihe cyose mba mbuze. Ni amahoro se kubera yampamagaye ambwira ngo muranshaka byihutirwa? Ese ubundi ko ntamubona ariyo? Ni amahoro rwose, nta kikuba cyacitse. Naho wera we harahagannye hirya ngaho ku muturanyi. Sinzi ibyo bashaka kuko babafasha, ariko nyine ntabwo ari butinde. None se ngo bimeze bite? Nizere ko nta kibazo kirenga yagize. Oya rwose, ntacyo yabaye ameze neza. Ejo nari namusuye ku ishuri, arimo aritegura ibizamini neza. Gusa nyine hari ibyo nifuzaga ko tuganira bimwerekeyeho. Niba ari ibyo kumujyana tukabana byo nabyikuyemo rwose. Uwera yarampakaniye burundu ngo ntiyamumva. Nanjye kandi naratekereje nsanga hano ariho batekanye neza, kuko iwanjye nta mugore uhari wo kumwitaho. Nanjye mba niyirukankira, sinicara hamwe urabizi. Ibyo rero rwose ntibigutere ikibazo. Azaguma hano, njye nzajya nza kumusura igihe nabonye umwanya. Ntabwo ari ibyo navugaga ariko. None si ibindi ni ibiki nyine? Ntumbwire ko hari amakosa yakoze ku ishuri bakamutuma umubyeyi. Ntiyankira.
erega nuko utari kumwanya ngo nkubwire kirenga ritonda ku ishuri. Ikibazo nuko nyina ashaka kumubona. Oya, sinshaka ko ihogoza za kunterera umwana gahinda. Oya, ntacyo azamutwara rwose humura. Nuko umureba nyine gusa kuko yumva ngo amukumbuye. Amukumbura atariko. Umwana atagira impuhwe ari uruhinja, uwabaye umusore nibwo amwibutse. Mutaba, ibi mbigusabye nka nyirarume wihogoza. Kandi wibuke ko nubwo se wa kirenga nanjye mufiteho uburenganzira. Ibyo ndabizi. Ihogoza naho undi mwana yabashije kubyara nyuma ya kirenga. Ubu rero nawe urabyumva, yarihebye. Dufite ubwoba ko yakongera kwishora mu ngeso mbi kubera agahinda. None rero mushiki wanjye ari nawe nyina wihogoza yasabye ko nareka ihogoza akabonana n'umuhungu we. Wenda byamutumaga. Sinagusuzugura muramu wanjye, ibyo urabizi rwose. Nawe kirenga n'umuhungu wawe ndabizi cyane. Gusa njye nduva afite impungenge pe. Kirenga kari hafi gukora ibizamini. None ubwo kumwereka nyina tukamubwira amateka ye yose ntibizamuvangira bigatuma atsindwa? Ibyo nanjye narabitekereje. Wenda twabikora arangije ibyo bizamini. Si nuko rwose. Nta amateka ye rwose ntitwakomeza kuyamuhisha. Amaze kuba mukuru akeneye kumenya inkomoko ye. Ubundi se ahogoza azi ko umwana waba hano? Njye ubwo duherukana namubwiye ko umwana ariho, ariko muhisha aho ahereye. Ndakeka nawe azi nyine. Ni nuko uzamuhamagara nyine tukabimubwira. Aha, yewe. Ntabwo nzahahinguka njyewe Mutabazi. Pe. Kirenga! Karame mama! Ngwino nkubwire! Naje! Kutasuhuje umushyitsi se? Muraho tanti! Uraho umusore muto? Yesu akuzwe! Iteka ryose! Mama! Umushyitsi se ntawe ko mbona ari ubwa mbere mubonye hano? Asanzwe azi ariko! Nuko yajyaga azudahari. Yenda umuzanire fanta imbere kwa Kazungu, amafaranga uyarebe hejuru y'akabati. Urazana sitirikonje, ubanguka ndamukubwira nuza. Niko, uyu mwana se nuwandika asa na Mutabazi cyane. Ese ubundi ni ikimaruma nshakira ko yambwiye ngo sindare ntageze hano? Ntawuhora ariko cyagushakiraga nanjye ndakizi ndakikubwira. Uriya mwana ni umuhungu wa Mutabazi. Ngo, uravuga ukuri se? None se, oya nako. Ntibishoboka. Ibyo tuzirishe rwose. Ni umuhungu wawe. Tanti, urambeshye. Ni umwana wanjye. Umwana wanjye niwe wamutoye uramurera. Mana we. Warakoze, warakoze cyane. Imana izaguha ijuru nicyo gikuru nakwifuriza. Rwose koko, nimwibwira aramenya. Ubu koko, nimwibwira nemera kumbabarira. Oya nako, reka mwihorere atanya ngo abikantire agahinda. Oya, umwibwire nicyo naguhamagariye. Mama, bigenze bite se ko umushyitsi arimo kuri? Tanti, hari inkuru mbi wumvise? Oya, ni amarira y'ibyishimo umwana we. Hanyuma ngo witwa Kirenga, ndakwinginze nzongera umpobere. Ongera umpobere rwose, mubanze umpobere. Oya. Kire, icara nkubwire. Ariko se muri gukina iyihe mikino hano? Kire, uyu ni mama wawe uhora kumbaza. Nyuma yo kumenya papa wawe, wifuje kenshi kubona mama wawe. Nguyu rero yaje gusanga. Uyu ni mama? Mama wabaga he? Kuki wanyanze ukanjugunya se? Ubu si imyaka yose ishize wumvaga ko mbayeho? Mbabarira mwana we, mbabarira nanjye ndicuza rwose. Mvanaho ayo marira y'ingona se nyine. Ubundi se ubu tuvuga ko iyo umuntu utangiriye ndi umwana ugiye kuzingirira ndi umusore? Mbabarira mwana we. Ariko se ubundi wari ukibuka ko ufite umwana? Ntabyibukaga mwana we. Ubu se watekerezaga ko nyiriho cyangwa ntariho? Oya, simbyumva. Ariko ubundi ni nde wakurangiye hano? Ndumva nta n'icyo nshaka kuvugana nawe rwose, ahubwo haguruka utubwire mu rugo. Kirenga mwana wanjye, ndakwinginze ngirira imbabazi. Umva, sindi umwana wawe, nta nawe nkuzi. Mama nguyu wandeze, ibindi simbizi.
sinzi uteye uturuka rero. Ahubwo tuvire mu rugo genda genda. Kire, ni mama wawe rwose ntabwo tukubeshya. Mama redora arapfukama. Nta kindi nshaka kuvugana n'uyu mugore. Ahubwo reka nisubirire gukina ndabona ibyari nkori. Mama yanjye we. Umwana wanjye aranyanze koko. Ubuse mbigize ne koko tanti. Mureke tuzakomeza tumwinginge wenda azagera ahakumve. Gusa nawe ntiwamurenganya. Ibyo wakoze ni amahano rwose, ntibyoroshye kubyumvisha. Utinyuka kwijishira umwana w'uruhinja koko. Ni igikorwa kigaragaza ko nta bumuntu na buri wese ufitemo. Ndakumva. Uzi ko maze kwemera ko nta uvumira itararenga koko? Kubera iki se uvuze gutyo muganje wanjye? Umva. Nsubije amaso inyuma. Ntekereza ubuzima bwose wogoze yanyuzemo. Nibuka ko ejo twambitswe ikamba ry'ababyeyi mu birori byiziye amaso by'ubukwe bwe. Wahora ni iki? Numva ntangariye Imana. Imana irakomeye. Umva. Wagira ngo ni inzozi rwose. Yewe. Nimba numva byandenze. Gusa nyine byose birashoboka kwizera Imana. Nahoraga nakambira Imana kubwayihogoza. Ndabyibuka. None yarashyize wumva gusaba kwanjye. Nubwo hari hashize igihe kinini. Yewe, isubiriza igihe koko. Yewe, isubiriza igihe rwose. Gusa nawe ntiwarambiwe. Ntabwo wigeze urambirwa pe. Yaburiya narakuye y'amaso kera narazigurutse. Numvaga ihogoza naramuhebye bururu nakize numvaga na kimwe gishobora kuguturukaho. Ibaze. Urumva. None amaso yanjye abonye ibirori bye. Ariko kanako. Ndumva ngifite impungenge. Impungenge z'iki se kandi? Umva. Ndibaza niba kuri inshuro none ihogoza zubaka rugakomera. Umva nawe urabizi. Ushaka kabiri n'ibihira benshi. Urumva. Agakubitiraho n'amateka mabi yaranze ubuzima bwa ihogoza. Sha. Ndumva mfite ubwoba pe. Ntabwo ashobora kutazarumaramo kabiri. Oya yewe. Naho Imana. Nawe rwose jya ureka gutinda ku byahise cyane. Agwaye. Umva. Ikindi wibuka ko Mutabazi azi amateka ya ihogoza yose. Ibyo ndabyumva. Gusa nkeka ko yahisemo kubyirengagiza byose kugira ngo bafatanye kurera umwana wabo. Aho rero niho hanteye ubwoba cyane. Gute se kandi? Aho hateye ubwoba. Ararengwa gute? Umwana ubwe. Aracyamurakariye. Ntabwo aramubabarira neza. Urumva? Ndatinya ko atazajya amwumvira. Yewe. Mbese nta mahoro azagira pe. Aya. Rwose nawe ugira kwizera guki. Se wa Kirenga na Nyirasenge bazakomeza abo mubi hafi. Azagera aho ababarire nyina rwose. Kandi ubu nayo ihogoza yarakuze. Ibyo yanyuzemo nabyo ubu byaramwigishije. Ntiyakongera gukinisha amahirwe aje amusanga. Yewe mfite icyizere ko azabana neza n'umugabo we rwose. Kanakureka tubisaba Imana. Tubitege amaso nako. Abagabo mugira kwizera guki. Aha. Siko nari ntaremera ko wavuye ku nzoga koko. Ubu usigaye unywa Fanta pe neza neza. Inzoga ni mbisheri. Ndibuka uburyo natwaye inda ya Kirenga kubera inzoga. Ubu ninywera Fanta ngataha ntawe nanduranyije nawe nkiryamira. Kera mama se yari umusinzi. Wari kukunyere kuri kugenda ahandi ku munani mu muhanda rwose. Ibyo byo sinabikoraga. Ndatekereza ko byari biseke. Ubu ngo yabaye umurokoreda. Kera yaranywaga ntanabona izimuhaza. Sheri, sigaho nawe winteza umwana. Uragira ngo ajye yirirwa nsirereza ko nabonye atoroshye. Yewe, ibyo mbona Kirenga afite impano da. Nawe ashobora kuzavamo umunyarwenya nk'abariya bose birirwa basetsa abantu. Ariko Kire, buriya abana mwigana babasha guhisha amenyo koko. Ngeze ko mvuga igihe mbona ari ngombwa, ugira ngo mpfa gusokuza mu ishuri. Nitinyira inkoni da. Masengiyo yari ntiyakundaga kunkubita rwose. Niyo mpamvu nirinda icyatuma nkubitwe cyose kubera gutinya inkoni. Ko mbona se ushobora kuba waragira ngo dufate twinshi kuki batagukosoraga. Tantagira umutima mwiza ni ukuri kandi akunda abana. Gusa mbabazwa n'uko Imana itamuhaye urubyaro. Ariko wowe ubanza utazaba umwe nkanyo ku kera shakire. Siko na Fatimwe yakunaniye kuyimaramo. Tuzabimenya niyuzuza imyaka y'ubukure. Naho baracyari muto ntaremererwa kunywa ibisembuye. Gusa ndabona na Fanta yamunaniye byo. Hoya ndi kunywa nitonze da. Ahubwo se ko mucoma yatinze bite. Ndumva nisunzenge rwose. Ndabona bazanye amazi yo kudukarabya intoki ndakeka byatunganye.
naho undi ntugakunde kunywa cyane sha inzoga zikoresha amabi menshi bitamenye kwigenzura ibyo nibyo rwose ahubwo ihogo mboniye ko gusaba ugabanye amasoni rwose ibyabaye byarabaye kandi twarababariranye ubu rero ugomba kumva unyisanzuyeho rwose ntukagira icyo wishisha turi kumwe ibyanjye nibyo byawe dufatanye duhe umuhungu wacu urugero rwiza rw'urukundo kire karam nawe ndagusabye ukunde mama wawe ngubahe za ntonganya zanyu za hato na hato sinzi shaka mukerageze kumvikana mubane mu mahoro uranyumva ariko nyenda kubwiye ko nshaka gukomeza kwibanira na mama wanjye wera sinzi impamvu byanga uyu mama wundi simukunda rwose ni umugome umuntu wanjugunye nzakure kugira rwose ariko uzabanze wige kubaha mama wawe urekeraho no kumwita umugome sibyo sanzagerageza shiri ndagushimiye cyane rwose hanyuma kirenga we mureke ndabizi ibi bizashira nzamwihanganira umunezero wawe ni wo wanjye hogo dufitanye isano ikomeye umuhungu wacu kirenga ni wo